Ngiye kubasuhuza mu izina rya Yesu nanone tugarutse mu ijambo ry'Imana mbasuhuza mwese aho muherereye abateze amatwi Revival FTV mwese aho muri Imana ibaho umugisha kandi abagerageza gusengera ino program Imana ibaho umugisha muri kumwe na Pastor Isaac Ramira guturuka muri Faith Evangelical Church tugiye gusenga dutangire ijambo ry'Imana. Mana yacu, mana nziza, mana nyiricyubahiro, nongiye kugushimira ku bw'aka kanya, ku bw'abantu bose aho barehererereye hirya no hino, ndagusaba kugira ngo ijambo ryawe ritwarane mu buzima bwabo, ribabohore, ribakize mu izina rya Yesu Kristo. Uri Imana ishobora byose, uri Imana icinzira hatari inzira, uri Imana nyamana Data Nyagasani waciye inzira mu nyanja itukura, mu izina rya Yesu Kristo rekubakingura imiryango, rekubacira inzira mu mbaraga z'umwuka wera, ubagire neza mwami, ijambo ryawe ribabuhore, ribakize, ribaziture, ribakize indwara, mu izina rya Yesu Kristo ribakingura imiryango, urakoze ni mu izina ry'Imana Yesu, amen. Rero mboneraho umwanya wo kubashimira mwese abagerageza gukurikirana Revival FTV ndetse mugakora subscribe ndetse mukagerageza no gusharinga ku bandi Imana ibaho umugisha. Muri kino gihe rero mu by'ukuri nta kindi ukeneye, abantu benshi bafite ibintu byinshi bashyiramo bashyiraho umutima ariko ugasanga rimwe na rimwe ntabwo bishoboye kubagira umumaro no kubakiza no kubatabara, ariko urahirwa ukurikirana ijambo ry'Imana. Rero tumaze iminsi maze iminsi nigisha kubijyanye n'ibihe. Ino si yubakiye ku bihe, ibihe bitandukanye, hari ibihe by'amarira, hari ibihe by'umugisha, hari ibihe by'amahoro, hari ibihe by'intambara. Ariko ibyo bihe turashaka uyu munsi turebe niki cyagushoboza kunyura mu buri gihe icyo ugenda ushyikamo. Na cyane cyane mu bihe turimo uyu munsi. Niki wakora? Niki cyagushoboza kugira ngo ushobore kunyura mu bihe turi mu kunyuramo bikomeye, bikomereye abantu bose, bikomereye inzego zose, bikomereye aboroheje n'abakomeye, niki cyagushoboza nk'umukristo? Bavandimwe, uyu munsi wo nakuzaniye ikishobora kugushoboza kukunyuza mu bihe urimo. Sinzi ibihe uri mu kunyuramo, bishobora kuba ari ibihe byo kubura amafaranga, bishobora kuba ari ibihe by'ubukene, bishobora kuba ari ibihe by'imyenda, bishobora kuba ari ibihe by'ibihombo, bishobora kuba ari ibihe bya divorce, wacanganyikiwe muri make utazi, nawe utazi icyo wakora. Ariko nshuti yanjye, hari igishobora kugutsindishiriza mu bihe byose uri mu kunyuramo. Tugiye kuba dusoma ijambo ry'Imana. Tugiye kuba dusoma ijambo ry'Imana. Reka dusome igice ni igice cya gatandatu, igice cya gatandatu n'umurongo wa gatandatu. Tugiye kuba dusoma ibyaheshuwe, igice cya gatandatu, igice cya gatandatu n'umurongo wa gatandatu. Numva hagati y'ibyo bizima bine igisa n'ijwi rivuga riti, urugero rumwe rw'ingano rugurwe idenariyo imwe, n'ingero eshatu za sayiri zigurwe denariyo imwe, naho amavuta na vino nugire icyo ubitwara. Tugiye gusoma nanone hano, aho ngaho hari mu byaheshuwe igice cya gatandatu n'umurongo wa gatandatu. Tugiye gusoma nanone mu ngoma, ni igice cya cumi na gatandatu n'umurongo wa makumyabiri na rimwe. Ngiye kuba mvuga amavuta. Igihe turimo kugira ngo ushobore kugitsinda, ushobore kukinyuramo, ukeneye amavuta y'Imana. Reka nongere mbisubiremo. Igihe turimo, nanjye ho nsenga nyango byari nko mu masaha munani n'igice nijoro ndi mu gusenga, Imana irambwira, mbwire abakristo, mbwire itorero, mbwire abantu b'Imana, kugira ngo ibihe turimo dushobore kubirokoka, dukeneye amavuta y'Imana. Ndashaka mbanze mbabwire ku kijyanye n'amavuta. Amavuta ushobora kucyumva kuva nk'aho ari ikintu gisanzwe, ariko muri video y'ubushize nababwiye yuko amavuta niyo bimikishaga abami. Yakoreshwaga mu mihango mu buryo butatu. Yimikishwaga abami, yimikishwaga abatambyi, ndetse n'abahanuzi. Rimwe na rimwe amavuta
bayakoreshaga no mukomora ibikomere cyangwa se gukiza abarwayi. Muribuka wa Musamariya basanze wa Musamariya mwiza yasanze inkomere yo bakubise abagizi ba nabi bamugiriye nabi, yafashe amavuta. Amavuta ashobora komora, amushyiraho amavuta aramwomora, amwomora zanguma, amwomora bya bikomere. Inshuti yanjye, nta kindi gishobora komora umutima wawe, nta kindi gishobora akomora umutima wakomeretse uretse amavuta y'Imana. Amavuta ashobora komora ibikomere. Nta kindi Imana ikoresha kugira ngo ishobore gukiza abantu bayo, ikoresha amavuta. Abami rero kugira ngo bashobore kuyobora neza, bahabwe ubushobozi, amavuta niyo batandukanyaga n'abandi. Amavuta niyo abaherezaga ubushobozi, amavuta yabaherezaga ubwenge, amavuta yabaherezaga authority. Inshuti yanjye, ukeneye amavuta y'Imana mu gihe cya COVID kugira ngo ushobore gutsinda COVID, ushobore gutsinda umwuka wa Antikristo, ushobore gutsinda umwuka wa Illuminati, ushobore gutsinda umwuka uri aha ngaha hanze. Nta kindi ukeneye, ukeneye amavuta y'Imana. Inshuti yanjye, amavuta y'Imana adushoboza guhagarara aho abandi bananiwe guhagarara. Amavuta y'Imana adushoboza gukora ibyananiye abandi. Amavuta y'Imana akingura inzugi. Ubushize nababwiye kuro, Imana yabango kuro nimikishije amavuta nzamujya imbere, mutsindisha amahanga, njyanyuruza abami ku bwa kuro w'Imana yasize. Shuti yanjye, nawe uri kuro w'iki gihe. Hari amahanga guhagaze imbere, hari bihanganye nawe, hari intare ziri imbere. Ariko ibyo ntabwo uzabitsindisha igihagararo cyawe, ntabwo uzabitsindisha uburanga bwawe wa mukobwa we, ntabwo uzabitsindisha ubwiza bwawe, ntabwo uzabitsindisha amashuri yawe, uretse amavuta y'Imana azaba kuriho. Kino gihe kugira ngo ushobore kukirokoka ukinyuremo, ukeneye amavuta y'Imana. Umviriza Bibiliya kuri tubwiye hariya mu bya Yeshuwe 6 numurongo wa 6. Azo ngo sayiri ubigure amafaranga ya nayi. Ibi nibi nibi byose twagiye tureba bihabwa agaciro, ariko bigeze ku mavuta Bibiliya tuvuga ngo nugire icyo utwara amavuta hamwe na vino. Shuti yanjye, amavuta igihe cyose agira agaciro. Mu kazi kawe ukeneye amavuta, mu rushako rwawe ukeneye amavuta, mu byo ukora byose ukeneye amavuta. Iyo amavuta y'Imana akuriho, acagagura iminyururu, acagagura imikasiro, acagagura buri mwuka, acagagura karande. Nta kindi gicagagura karande, ni amavuta y'Imana. Shuti yanjye, ufite icyangiro, ukeneye amavuta y'Imana. Wumva ibintu byanga, icyo ukozeho cyose kikanga, inzugi zirakinze imbere yawe, inshuti yanjye, ukeneye amavuta. Imana yabwiye kuro nzakujya imbere. Ubushize nababwiye iyo amaze gusigwa amavuta, ntabwo aba ari wowe ukirwana intambara, ukirwanira intambara, ahubwo kubw'amavuta Imana ikujya imbere, igakingura inzugi, ikavunagura inzugi z'imiringa, ikavunagura inzugi z'imiringa, ikavunagura inzugi z'ibyuma, bikakuva imbere, ugashika aho ugomba gushika. Bene data, hari aho ugomba gushika, hari umugisha wawe ukuri imbere. Shuti yanjye, ukeneye amavuta. Kino gihe kugira ngo dushobore kugitsinda, nta kindi kigomba kutunyuza muri kino gihe turimo, uretse amavuta y'Imana. Umva hano mu ngoma ba mbere igice cya 16 n'umurongo wa 20 no 21 na 22. Bazereraga mu mahanga ataramwe, bava mu gihugu cy'umwami bakajya mu kindi. Niyakundira umuntu ko abarenganya. Haleluya. Urumva abari hamavuta. Hari bishobora kuguhiga, hari abanzi bashobora guhiga kugira ngo bice ubuzima bwawe, hari bishobora gushaka kugira ngo bikunanize, hari imigambi ishobora abantu bashobora kujya kugira ngo bakugire nabi, ariko kubwo gusigwa kubw'amavuta. Amavuta ikindi akora, azana protection, azana uburinzi. Amavuta azana igitinyiro, amavuta azana icyubahiro. Ibyo byose kubw'amavuta Imana ntabwo ikundira abanzi bawe kugira ngo bakugirire nabi, mu izina rya Yesu. Tugiye kuba dusoma
21 niyakundira umunuko abarenganya ndetse yabacyahiye abami. Reka nongere nsubiremo. Niyakundira umunuko abarenganya ndetse yabacyahiye abami ati nimukore kubona size. Haleluya. Icyama nawe Imana ikavuga iti nukore kuwasizwe. Ati nimukore kubona size, nimugire icyo mutwara abahanuzi banje. Shuti yanjye, mwene datu neza amatwi, igihe turimo kugira ngo ushobore kukinyuramo, igihe turimo ni igihe gikomereye itorero, ni igihe gikomereye abakristu. Kuko Satani arakora ku munota wa nyuma, arakoresha amayeri menshi, akita inyito, akazana ikintu mu buryo bw'amayobera. Bibiliya tubwira mu nyigisho z'ubushize naberetse mu gitabo cy'Abasesoronike ba mbere igice cya kabiri, ngo na n'ubu amayobera y'umugome arahari. Uyu munsi itorero rimo kurwanywa mu buryo bw'amayobera. Ariko nshuti yanjye, ikiri bushoboze guhagarara, ugahagara nk'umukristu, ugahamya Imana, ukanga icyaha, ni amavuta y'Imana. Nakubwiye ko amavuta y'Imana agushyiraho uburinzi. Hano Bibiliya yatubwiye mu gihe Abayisraeli bari mu rugendo, bari mu butayu, bajya mu gihugu cy'amasezerano, bahuye n'abanzi benshi, bahuye na Baraka ashaka kubagirira nabi, ndetse na Balamu nawe wari umuhanuzi w'icyo gihe ashaka kubavuma. Ariko Bibiliya yatubwiye ngo nugirire nabi ntiyagire icyo mutwara abona asize amavuta. Bene data, iyo uriho amavuta y'Imana ubushinganywe. Haleluya. Ubushinganywe. Iyo uriho amavuta y'Imana ubushinganywe. Ntabwo umwanzi yapfa kugukiniraho. Ntabwo Satani yapfa kugira icyo agutwara icyo aricyo cyose. Kubera iki? Ari akazi kawe kaba gashinganywe, ari umugore wawe abashinganywe, ari abana bawe babashinganywe. Inshuti yanjye, urashinganywe mu gihe uriho amavuta y'Imana. Nta kindi gishobora kukunyuza muri kino gihe, ni amavuta y'Imana. Mukobwa ukeneye amavuta y'Imana kugira ngo akurinde abanzi, akurinde gutwara inda z'indaro, akurinde kwandavura. Musore ukeneye amavuta y'Imana, papa ukeneye amavuta y'Imana, mugore ukeneye amavuta y'Imana mu rushako rwawe. Naye ndiho ndeba ku makuru za divorce zimaze gutangwa, zirakabije cyane kuva bino bintu insengero bagenda bazikinga. Ndakubwiza ukuri, hari ingaruka zibayeho. Abantu bamwe bashobora kuba batazi agaciro k'itorero, ariko habaye ingaruka nyinshi cyane. Hamaze kuba divorce zirenga 900 mu gihugu. Hano mu mujyi wa Kigali 4,400. Tekereza ibyo ni umubare uri hejuru cyane. Utekereza abana bagiye gukurira muri icyo gihe. Ababyeyi barakoze divorce, barakoze gatanya. Uwumva abo bana, ese ni ikihe cyitegerezo? Ese bazakura bafite ikihe cyerekezo? Ni ukuvuga yuko nabo kandi byabo byo bizaba bikomeye cyane. Ariko amavuta y'Imana ashobora kukubakira urugo. Amavuta y'Imana aguhereza kwihangana, amavuta y'Imana aguhereza uburyo bwo gushobora gukemura icyo kibazo. Amavuta y'Imana niyadushoboza kunyura mu ntambara, kunyura mu muyaga, kunyura mu muraba. Inshuti yanjye, ukeneye amavuta y'Imana. Mukozi w'Imana, ushobora kuba ucitse intege, ariko amavuta y'Imana agusubizamo imbaraga. Bene data, dukeneye amavuta y'Imana muri kino gihe turi mu kunyuramo gikomeye. Kana amavuta y'Imana ntabwo ari ku buri umwe wese. Amavuta y'Imana ari special. Urumva ayo bakoreshaga bimika abami, ni ukuvuga yuko afite ubudahangarwa, afite agaciro, ntabwo ari aya buri umwe wese. Oya, amavuta y'Imana ahabwa inshuti z'Imana, ahabwa abana b'Imana. Inshuti yanjye, ukeneye amavuta y'Imana. Bene data, mu gihe turimo kugira ngo dushobore guhagarara, hari ibigeragezo byinshi, hari ibishuko byinshi, hari ubusambanyi bukabije hano hanze. Ariko uzabukizwa n'iki wa musore we? Uzabukizwa n'iki wa mugabo we? Uzabukizwa n'iki wa mukobwa we wambaye umubiri? Ariko amavuta y'Imana agukira igitinyiro, amavuta y'Imana agukira uburinzi, dayimoni ntizipfe kuvogera.
amavuta y'Imana. Bene data kugira ngo tunyure mu gihe bene nk'iki. Imana yamwe ngo mbabwire kugira ngo ushobore kunyura muri kino gihe ukeneye amavuta y'Imana. Amavuta y'Imana n'uburinzi. Amavuta y'Imana niyatsinda umwanzi. Hano biri yatubwiye ngo nimukore kubona size. Baramu yashatse kuvuma kuva mu bwoko bw'Imana. Ariko nabwo yarazi ko bushinganywe. Agiye kuvuma kubera ko bari basizwe umva nshuti yanjye n'umuvumu iyuje ku muntu bashaka kukuvuma warasizwe Imana ihinduramo kubera amavuta ahinduramo mu mwanya w'umuvumu ugahindukamo umugisha. Baramaravuga ngo navumane ab'Imana itavumye, navumane ab'Imana yahaye umugisha. Nshuti yanjye buriya n'ubwoko butavumika. Iyo uriho amavuta y'Imana, Imana igushyiraho ubuntu bwayo. Iyo mvuga amavuta y'Imana, avuga umwuka w'Imana. Nshuti yanjye, ukeneye amavuta y'Imana kugira ngo ushobore kurokoka kino gihe. Ndi mu gusoza, ndabasengera mu izina rya Yesu Kristo. Reka mubeho ubudahangarwa bw'Imana, reka mubeho igitinyiro cy'Imana, reka mubeho amavuta gukingura imiryango. Ahibindi, ahabandi bananiwe kwinjira, wowe urahinjira, amavuta kwinjizayo. Mu izina rya Yesu. Mana ikomeye, Mana nziza, Mana nyiricyubahiro, nsengeye abantu bose bari baneze amatwi, bateze amatwi ijambo ryawe. Reka ubahereze umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Abakurikirana Revival FTV, reka ubahereze umugisha, reka ubahembure, reka basubiremo imbaraga, reka bahagarare, reka bakomere, reka bashikame, reka batsinde ibyo batsindaga mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Ubagire neza mwami, mbasabiye umugisha. Abantu bose bari bukore subscribe, abantu bose bakurikirana Revival TV, reka ubahereze umugisha. Reka ubahembure basubizemo intege mu izina rya Yesu Kristo. Uhe umugisha akazi kabo, uhe umugisha kampani zabo, uhe umugisha business yabo mu izina rya Yesu Kristo. Ndacagagura ibyo ari baboshye byose mu izina rya Yesu Kristo. Abarwayi ubakize ku bw'amavuta. Urakoze, ni mu izina ry'umwacu Yesu. Amen, amen, shalom, shalom.